Mwaramutse neza nanone, amahoro y'Imana akomeze abagereho mwese. Umunsi uri ku cyumweru, tugiye gukomereza ku kibazo twariho ku munsi w'ejo cy'umuvandimwe Divine watubajije ibigendanye n'iharika, ibigendanye no gusambana, ibigendanye no gusenda. Ndumva ari ibibazo bitatu twabonye mu kibazo kimwe yabajije. Ejo rero aho twagereje turaza guheraho nanone, twatinze ku bigendanye n'icyaha cyo gusambana, uko Korowani kivuga, uko Bibiliya kivuga, n'ibihano by'abasambana birimo indwara z'udaca, ibibazo, ibigeragezo, impfu, ibifungo, ubukene, inzara n'ibindi bitandukanye nk'ibihano Imana yasezeranyije abakora icyo cyaha mu buzima bwa hano ku isi. Hanyuma rero niho ngiye gukomereza gatoya mbere y'uko tumusubiza ikibazo cyose yabajije. Ndibaza ko iminota dufite uyu munsi ntibuze kubihagije kugira ngo tumuhe igisubizo kiribuze kuba kimunyuze. Ariko munyemerere nsome igitabo cya Korowani. Soma mu gice cya 25, igice cyitwa Suratul Furqan, umurongo waho ndahera ku murongo wa 68. Imana iratubwira iti walathina la yad'una ma'allahi ilahan akhara. Imana irimo gutaka abagaragu bayo biza izahemba, izaha ubuzima bwiza ku isi, izaha ubuzima bwiza ku munsi wa nyuma. Bagaragira bavuga mu mirongo yatambutse ibanziriza uyu nguyu, ariko mpereye kuri iyo 68 kugira ngo tuze gufatirana igihe. Imana yaravuze ngo na ba bandi walathina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, na ba bandi batajya basenga Imana ngo bayisengane n'ibindi bintu. Mu yandi magambo, ni ba bandi batajya babangikanya Imana ngo bafate Imana bagire n'ibindi bintu ku ruhande, baha agaciro nk'ak'Imana cyangwa bumva ko nabo bifite ubushobozi nk'ubw'Imana cyangwa nabyo bifite ubumana runaka. Abo ngabo Imana yarabavuze ivuga ko ari abagaragu bayo beza. Imana iti wala yaqtuluna nafsa allati haramallahu illa bil haqq, ndetse na ba bandi batajya bakora icyaha cyo kwica usibye mu nzira zemewe, usibye mu nzira z'ukuri. Ntago bajya bica abantu babarenganya babahura ubusa. Ku cyaha cyo kwica mu idini ni icyaha gikomeye cyane, usibye no kwica umuntu no kwica igikoko utagamije kukirya no kwica agasimba kigendera imbere y'Imana, ni icyaha gikomeye cyitwa kuvanamo roho ikiremwa biri ndengakamere. Usibye gusa mu nzira zemewe, hano hari inzira zemewe, Korowani irazemeza na Bibiliya irazemeza. Ibyo nabyo nabonye hari umuvandimwe wakibajije, nacyo tuzakigarukaho, ko nka Bibiliya yemera ko umuntu wishe undi nawe aba agomba gupfa. Nubwo hari igihe amategeko yaha abantu baherereye ibyo atabyemera, ariko mu mategeko y'Imana ibyo birandetse. Umuntu wishe undi burya ubona ari nacyo cyabishobora, nacyo cyagabanya impfu zihoraho za buri munsi buri munsi. Mujye mukurikirana n'amakuru mwumve, nta makuru yatambuka batavuze umuntu wishe undi, umuntu yishe undi, umuntu yishe undi, umuntu yishe undi. Abantu bakomeza gupfa kuko babaze ngo ndamwica, hanyuma ngewe ngende bamfunge, nzakomeza kurya, nzakomeza kuryama, nzaho umuntu akomeza kujya kurushya igihugu gusa agikonsoma, undi nawe akabikora kugira ngo amusangeyo ejo, n'undi akabikora ariko abarimo gupfa nyine bagiye ntago bazagaruka. Ariko ngira ngo nyamara habaye hako karorero, wishe undi nawe akamukurikira, ushobora kuba byaba byagabanya umuntu yajya atekereza ati ubu iki cyaha ngikoze ubu nanjye ntago byarangira gutyo. Ariko iyo ntago ari ryose muri uyu munsi, reka tuzarebe icyo ibyanditswe bivugaho. Hari uburyo amategeko n'amabwiriza y'abantu agenda agira uburyo agena ibintu runaka bitewe n'ahantu, ariko ntago bivanaho ko biba byaranditswe mu mategeko. Ahangaha rero Imana itatse abantu batajya babangikanya Imana ndetse n'abantu batajya bica abandi, kubera ko kwica n'icyaha gikomeye. Imana iti wala yaznun, kandi ntabwo bajya bakora icyaha cyo gusambana. Imana ikomeza itubwira iti waman yafalu dhalika, kandi uzakora ibyo, uzakora kimwe muri ibi byaha uko ari bitatu, akica cyangwa gasambana cyangwa akabangikanya Imana n'ibigirwamana, yalqa athama, azaba akoze icyaha ndengakamere, yubaafu lahu al'adhabu yawma al'qiyama, azaba afite ibihano byikubye inshuro nyinshi,
iby'abandi nabo bazaba barimo bahanwa kuri uyu munsi w'imperuka. Wa yakhudu fihi muhana, kandi umuriro w'igihenomu, umuriro wa jahannama azawugumamo, azawuheramo, ntabwo azawuvamo. Igihe cyose azaba arimo ababazwa ku manywa na nijoro cyangwa se ubuziraherezo, azira iki cyaha yakoze muri ibi ngibi uko ari bitatu n'uburemere bwabyo. Imana iti illa man taba, si ibyo gusa, uzicuza, wa amana akanemera, wa amila amala saliha akarakora ibikorwa byiza. Uzabasha kwicuza hanyuma akemera Imana by'ukuri, bya bikorwa bibi yakoraga akabikurikiza ibikorwa byiza, abangaba bo wa kana Allahu ghafura rahima, Imana ni nyir'impuhwe nyir'imbabazi, Imana izabababarira kubera ko Imana ikunda abagaragu bicuza bigarura bakava mu byo bari barimo. Ndumva umurongo utwara wubonye muri Yesaya aho Uwiteka yavuze ati kandi umunyabyaha nahindukira akava mu ngeso ze mbi agakora ibikwiye, ni ukuri ntazapfa, azabeshwaho n'uko yabaye umukiranutsi, kandi ibyaha bye ntabwo bizongera kwibukwa ukundi. Icyo ni cyo cyitwa tauba, n'icyo cyitwa istighfar, uburyo bwo gusaba Imana imbabazi, ni ukuva mu byo wari urimo ugafata ingamba nzima yuko utazabyongera. Nayo impamvu ariyo nama irimo gutangwa hano yuko wari we wese wa kumva ko yarari muri izi nzira aracyafite amahirwe yo kuba yasaba Imana imbabazi akaba ikiremwa gishya, aho kugira ngo ibihano by'Imana bizamugireho, yaba ari ibyahano ku isi, yaba ari n'ibyo ku munsi w'imperuka. Imana iti wa man taba, rwose uzicuza, wa amila saliha agakora ibitunganye, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, rwose Imana imubabarira kumuhanaguraho ibicumuro byose ku buryo asigara ameze nk'aho nta cyaha yakoze, kubera ko yageze uwo muhate n'izo mbaraga zo kwicuza no kuva mu byaha no guhindukira akaba umuntu mushyashya. Imana niyo yaturemye, iranatuzi, n'imbaraga nkeya zacu irazizi. Irabizi ko umuntu ashobora kuba koko yagwa mu ikosa, akaba yagwa mu cyaha. Nayo impamvu yashyizeho imiryango ikitwa tauba, ikitwa gusaba Imana imbabazi, kugira ngo Imana ibabarire umuntu inamuvana mu byaha yari arimo. Imana iratubwira muri Korowani iti n'igice cyitwa Suratu Zumara, umurongo waho 53, Imana iti kul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim, vuga uti bwira abagaragu banjye bakoze ibyaha byinshi bivuruguse mu byaha bakabimaramo igihe kirekire, bakaba bumva wenda barihebye ko bakoze ibyaha byinshi ndengakamere ku buryo bagira aho bakwiheba, wenda yuko ibyo bakoze birenze akagiye batazababarirwa. La taqnatu min rahmatillah, Imana iti ntimuzihebe na rimwe mu mpuhwe z'Imana, ntimuzihebe mu mbabazi z'Imana. Inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a, kuko Imana ibabarira ibyaha byose uko byakabaye, ntihagire na kimwe gisigara. Kuwafata umwanzuro rero hagishoboka, agashaka utagatifu bw'Uwiteka, agashaka kubabarirwa, imiryango irafunguye, ariko iyikomeje kuvuga ngo reka nkomeze mbikore, n'ejo nzasaba Imana imbabazi, hari igihe ejo utagezayo, hari igihe wumva ko ugomba gukora ibyo ushaka ngo ukazagira igihe uzicuza, kandi icyo gihe uteganya nta cyizere afite cy'uko kizagira ukiri muzima ugihumeka ku mwuka w'abazima. Niyo mpamvu Imana igusaba kwicuza uyu munsi bigishoboka, ibintu rwose abantu barimo babivemo, kugira ngo bubake igihugu gishya kirimo amahoro, kirimo umutekano, kirimo impuhwe z'Imana no kwishimirwa n'Imana. Naho ubundi bitabaye ibyo, ibigeragezo bizajya bikomeza bize, bikomeza bituremerera, biremereza ubuzima bwacu, kandi nta buryo dufite bwo gukemura ibyo bibazo no kubasha kubyivanamo. Uhitamo rero gukomeza kunyinda muri izo nzira, ubwo ni anitegure gukomeza guhangana n'ibyo bibazo nyine byavuzwe haruguru, kandi no ku munsi w'imperuka nibo byemera ko uyu munsi uzabaho, ubu bizi neza yuko nta mugabane ufite mu bwami bwo mu ijuru, kandi ushatse wabo byemera. Kuko iyo ubonye bwije ukabona burakeye, wakagombye gutekereza ko hari umunsi noneho buzira gusa ntibuke, cyangwa buzacya gusa ntibwire. Niba ubona ukwezi kuri hejuru nta nkingi gufashe ngo ntiguhanuke, ukabona inyenyeri ziri hejuru nta kizifashe ngo zitagwa, ukabona ukwezi kuri hejuru nta kigufashe ngo kutagwa, ukabona imibumbe iri myinshi cyane mu isanzure nk'uko byemera unabizi, ukaba ubona n'iki kirere ubwacu nacyo ubwacyo kihanitse hejuru ahangaha nta kigifashe, wakagombye kubutekereza ko hari igihe kizagera, ntibikomeze kugenda gutyo.
niba hari igihe wemera ko cyabayeho wowe udahari kandi iyi si hari ubuzima bukomeza bucya bukira abantu bakagenda ariko icyo gihe utari uhari wakagombye kuba unemera ko hari n'igihe kizagera ukagenda ugakurikira abandi bose bagenda bavaho bagenda bapfa nawe Yesu ukayivaho kandi igakomeza ikabayo kuko njye nawe n'undi uwo ari we wese ntabwo ari inshingano akoreye isi ukora ibyo ushoboye ugakora ibyo biri mu muhamagaro wawe ariko igihe kikazagira nyine Yesu ukayivaho ukagenda ikazakomeza kuba isi kuzageza ubwo Imana izabishaka iyi si nayiveho hanyuma umunsi w'urubanza ugere abakoze neza nk'uko twabibonye mu masomo yatambutse batangira kubona ibihembo byabo n'ingororano zabo n'abakoze nabi ibihano babihabwe mu bantu rero bazaba batari buhabwe ubwami bwo mu ijuru nk'uko twari tuma tubisoma mu kanya mu mirongo nuko n'aba bantu bakora icyaha cy'ubusambanyi barimo nk'uko Korowani imaze kubitubwira yuko ahubwo bazaba bari mu muriro w'iteka kandi bazawubamo wayahudu fihi muhana bazayiba mu gihe cyose ntabwo umuriro wa gehenomu bazawuvamo reka tugaruke muri Bibiliya soma urwandiko rwa mbere rw'Abanyakorinto igice cyaho cya gatandatu soma umurongo waho wa cyenda haravuga ngo ntimuzi yuko abakirandwa batazaragwa ubwami bw'Imana ntimwishuke abahehesi cyangwa abasinga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana abona abantu bashyizwe ku rutonde yuko batazabona ubwami bw'Imana ubwo n'abasambanyi barimo ariko noneho umurongo urangiye uvuga ngo ndetse n'abagabo bendana ibi nabyo ni icyago n'icyorezo isi yagushije ariko akaba ari n'icyorezo rwose giteye umujinya aho umugabo yumva ko yashatse undi mugabo kandi abagore bahari ndetse n'umubare wabo ari munini ariko akumva ko gushaka undi mugabo ari byo kandi nyamara bazi ibyabaye Sodoma na Gomora bazi uburemere bw'iki cyaha ndetse nk'uko nabivugaga mu kanya nuko ntago ibihano bitegereza abantu kumperuka gusa ahubwo no kwisibura bibona murebe icyorezo kirimo kwibasira aba bantu barya babahuje ibitsina kimo kiragenda cyambukiranya ibihugu ariko ntago abantu biteguye kubireka ngo babihagarike ahubwo biteguye gukomeza kubikora hanyuma icyo cyorezo nacyo gikomeze kiyongere abantu bakomeze bacyandure ari benshi abashaka imiti bayishake abashaka inkingo bazitange abazitera bazitere abazihabwa bazihabwe abapfa bapfe ubuzima bukomeze abantu bajye bahora mu bibazo ubu bwabo bagenda bitera ariko kuzafata umwanzuro n'umwanya kuva ngo reka ibi bintu tubivemo turebe ibindi bizima biduha kubaho ntabwo abantu biteguye iki ni ikibazo gikomeye hanyuma abantu bakabyita ko ngo ari uburenganzira bwabo ubwo ni uburenganzira nyabake koko abantu bahisemo kuba abakozi ba Satani bazajya bakereye ibintu ntibamara kubifabrika bamaze kubikora bazi babidutureho natwe tubyemere kuko umuntu muzima wize bakandagiye mu ishuri akumva ko gushaka undi mugabo mugenzi we ari uburenganzira bwe akumva ko byakagombye akumva ko bikwiye akumva ko ari byo akumva ko ari ubuzima ndabarahiye kuko no gupfa umuntu ahagaze nta n'umuntu wagira imyemerere imeze gutyo yo kumva ko ibyo bintu bikwiye hanyuma ngo utekereza ko hari ubuzima namba uzamusanga aba bantu barimo baratuzanira ibyago baratuzanira mujinya w'Imana baratuzanira ibyago bigomba kutubaho kandi nibo bizahera ariko natwe bitugireho ntabwo bihano nk'ibi ngibi iyo bije biza ari ibihano bireba abakora ibi byaha gusa ahubwo n'abatabikora nyine ibyo bihano biraza biraza Imana igiye kurimbura gace ntabwo irimbura abanyabyaha gusa n'abazima baragenda ibyo Korowani irabyemera na Bibiliya ikabyemera Korowani iratubwira iti wataku ufite na talatu shiba na ladina vala mumini kumuhasa utinya ibihano bitaza bitareba abakoze ibyaha gusa ahubwo niba ari ukurimbuka ubwo nta n'umwe uri buze gusigara aho ngaho ibyo ni nabyo Bibiliya ivuga soma urwandiko rwanditswe na Yuda igice cyaho cya mbere umurongo waho wa karindwi urasanga bakubwira bati kandi ni Sodomu ni Gomora n'imidugudu yari ihereranye naho kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe iyo midugudu yashyiriweho kuba akabarore ihanwa n'umuriro utazima.
imidugudu imidugudu yose yari iri aho ngaho uwari utuye muri uwo mudugudu wose uyu muriro no kukurimbuka byamugezeho kandi ntabwo bivuze ko bose ariko ibyaha bagombaga kuba babikoze ariko bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga no kugaragaza uburemere bw'iki cyaha cyo gusambana ndetse n'icyaha cy'ubutinganyi kirimo kugenda gifata intera ariko abantu bagenda barimbuka batabizi ariko kuko babitangije batiteguye kubihagarika kandi bagomba kudushyiraho igitutu ngo twese tubyemere twumve ko ari uburenganzira bw'abantu ubwo nyine ni uko ariko uko birushaho kugenda bikomeza ntabwo ari biriya byorezo birimo kuza gusa ahubwo n'ibindi bihano tugerageze twitegure ko bigomba kuza ikibabaje rero ni uko ibi biri mu rubyaro rwacu biri mu basore bacu rimwe na rimwe binakorerwa n'abana bacu ugasanga kera umuntu yagiraga impungenge ku mwana w'umukobwa noneho umubyeyi aragira impungenge ku mwana uwo ari we wese ari uw'umuhungu ari uw'umukobwa nyamara ntabwo byari bikwiye twari dukwiye kwicara tugasasa inzobe tukareba uburyo dushobora kuba twabona umuti w'ibi bibazo kandi twicaye twabikemura nk'uko dukemura ibindi ariko igihe dukomeje kubitera umugongo dukomeze turwane intambara nyinshi z'uburyo bwinshi kuko ibibazo bizakomeza kugenda bidukurikira havuka n'ibindi nabyo turwana nabyo dukoresha imbaraga nyinshi mu mwanya mu bushobozi amafaranga mu bumenyi mu bindi turimo duhangana n'ibibazo twebwe ubwacu turimo kwitera mu gusoza iki gice cya mbere iki kiganiro kiri munsi mu gusubiza ikibazo cy'umuvandimwe hari imirongo myinshi twakagombye gukomeza gusoma tugaragaza uburemere bw'iki cyaha yaba ari muri Korowani yaba ari muri Bibiliya ariko kuko iminota irimo kugenda idushirana kandi munsi twifuza ko ikibazo cye cyose cyarara gisubijwe reka nihute nkubwira ko uburyo Korowani amategeko y'Imana yanze urunuka icyaha cyo gusambana Imana yaravuze ati azani yatuwazani fajildu kula wahidi minhuma mi'atu jalda umusambanyi n'umusambanyikazi bombi ari umuhungu ari n'umukobwa buri umwe mu mukubite inkoni ijana kandi mu bakubitire mu rusisiro mu bantu benshi ntabwo ari ukugira ngo izo nkoni zibaba barire ahubwo ni ukugira ngo n'abandi babone akarorero ko kuba ibyo birimo gukorwa atari ibintu by'i Rwanda atari ibintu bigomba gukorwa atari ibintu bigomba kubaho kubera ko ari icyaha kandi gikomeye aya ni amategeko y'Imana Imana yagennye yuko abantu bagomba gukubitwa kugira ngo n'abandi barebereho abona abatarashaka naho abashatse igihe umugabo bamufashe asambana cyangwa umugore bakamufata asambana kandi yarashatse afite urugo cyangwa yararwigeze uwo nguwo amategeko y'Imana amuteganyiriza kumutera amabuye kugeza igihe apfiriye ushobora kubyumva ukarakara ariko ndumva kundakarira wabo mpohoteye kuko ntabwo ari njye wanditse ntabwo njye nta tegeko na rimwe mfite yari muri Bibiliya yari muri Korowani ariko kandi ntabwo ari Korowani bivuga gutyo gusa ahubwo na Bibiliya irabyemeza Bibiliya nayo yemeza ko umuntu wasambanye agomba gupfa kandi agomba kwicishwa amabuye uko Korowani bivuga ni nako Bibiliya ibivuga neza kagusomere mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cyaho cya 22 umurongo waho 22 aravuga ngo umugabo nafatwa asambana n'umugore ufite umugabo bombi mu bice umurongo urumvise ni umugabo washatse n'umugore nawe yarashatse ijambo rero kubwiye ngo bombi mu bice mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri umurongo waho 22 mba gukomeza uvuga uti uko abe ariko ukura ikibi mu bisiraheli ntagari ukubica kugira ngo Imana ibababarire ahubwo no kugira ngo abantu bamaze kugwa muri uyu mwanda aho kugira ngo bajye kwanduza abandi nabo ibihano by'Imana bibi byazaza bigire ku bantu benshi ahubwo abo ngabo babanze bava mu nzira kuko iyo kiraye kibuze kiva mu bindi murongo ukomeza uvuga uti ni umurongo wa 23 umugabo nasanga mu mudugudu umwari wasabwe n'undi mugabo akaryamana nawe 24 bombi muzabajyane mu marembo y'uwo mudugudu mubicisha amabuye bahise bumva icyo bahabakorera mubicisha amabuye umukobwa mumwicire ko atatatse ari mu mudugudu umugabo mumwicire kuko yononnye mukamugenzi we uko
abe ariko mukura ikibi hagati muri mwe. Nuko meza gusoma n'indi mirongo hano iragende kwereka ko aba bantu rwose Bibiliya yamaze kubaciraho iteka, ariko nakurwanira byemeza yuko uburemere bw'iki cyaha ingaruka zigera ku bantu kubera ibi byaha, yaba ari ingaruka z'ubuzima bw'isi, yaba ari ingaruka z'ubuzima bwo kwiherezo ry'ubuzima, abantu bakagombye kujya batanga urugero ku bandi bakavanwa mu nzira kugira ngo abandi babashe kugira amahoro. Ayo ni amategeko Bibiliya irabyemeza, kurwanira byemeza. Muvandimwe rero, ndumva waba wamaze gusobanukirwa yuko gusambana ari icyaha ndetse bifite uburemere bukabije. Reka dufate ka karuhuko gasanzwe, hanyuma mu kanya tugaruke tugerageza gusubiza igisubizo kigenda cyangwa gisubiza cya kibazo cyawe wabajije ku munsi w'ejo, hanyuma